Yesa shimwe bakundwa bene data ndabashimye muri kino gitondo abo turi kumwe muri twe baturiye umunsi nezezwa cyane n'uburyo tubana buri gitondo mu masengesho kandi fasha umwanya shimwe imana ku bwanyu ni ukuri muri abantu badasanzwe muri abantu bafite ihishurirwa shimye abantu bandika muri comments abasharinga inyigisho imana y'amahoro ibahe umugisha reka dusenge data turagushimye muri kino gitondo muri twiba turi uyu munsi turasenze kugira ngo wigaragaze mwami Yesu wigaragaze mwuka wera ureme ubutsinzi ushyireho ibitariho reka buri wese turi kumwe mwami mugire neza turasengera mu ijambo riri muri Yohana ubutumwa bwiza igice cya mbere umurongo wa mbere iryo jambo dusengeyemo mu kino gitondo ijambo ryabango mbere na mbere hahozeho jambo jambo yari Imana nta cyaremwe kitaremwe n'uwo jambo oh haleluya ndashima Imana ko hari jambo uwo jambo akubanzirize muri kino gitondo yabayeho mbere yuko ibibazo urimo bibaho yabayeho mbere yuko ibikurwanya bibaho yabayeho mbere yuko ibiguca intege biguca intege impamvu yabayeho mbere no kugira ngo akugende imbere aherutse kubwira umugabo bita Kuro aramubwira ngo nzakugenda imbere ibitaringaniye mbiringanize aramubwira ngo imiryango y'ibyuma nzayifungura iwo nguye akuri imbere ibifunzwe birafunguka ibiboshwe birabohoka imivumo ivaho ibitero byose bivaho imigambi ya satani ntabwo isozwa imigambi y'abakonikona arayubika imigambi yose y'abagambanyi arayubika nshuti yanjye kino gitondo muri twibature reka yubika iyi migambi za dodebiny za legrolea aramubwira ngo imiryango y'ibyuma ni bya bindi washatse byanze imiryango y'ibyuma ni bya bindi bibroka imigisha yawe imiryango y'ibyuma ni bimwe biguteye ubwoba imiryango y'ibyuma ni bya bindi bitumye wumva ucitse intege imiryango y'ibyuma ni bya bindi bitumye wumva unaniwe mu mutima wawe aravuze ngo agiye kunaniza ibyakunanizaga aguhaye imbaraga zidasanzwe reka uyu munsi ukubere umunsi udasanzwe kubera umunsi w'imbaraga kubera umunsi w'amavuta mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen kavuge ngo mugire umunsi mwiza turongera nimugoroba mu masengesho n'ubundi niya nimugoroba turakomezanya n'umukozi w'Imana twari kumwe ndetse turakorana uyu ni umugoroba udasanzwe wa gihanuzi muhabwe umugisha reka mvuge ngo bye bye.